Kera habayeho umugore n'umugabo babyarana abana batatu. Dusigasire umuco wacu utazacika. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarura, agaca karacuranga, uruhu ruravugiriza. Kera Bakame yacuritse n'impyisi, biranywana, birabana bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajya nkungukira." Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu, zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi mwaramutse?" Impyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihangana irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira irayishukashuka, iyibwira ko izabiyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi, yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame iyakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe irangije, iti: "Mbe shahu Baka, ibi bintu biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo, iti: "Ugende ufukure nk'iki amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira sinakubwira ukuntu yarimbaga umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame iyirakariye cyane. Igezeyo Bakame iyisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose ukabona n'inzoga y'ubuki, hoshi genda utemagure za nsina zose, amakakama azivuyemo uzayashyire mu kibindi amaremo ibyumweru 3 maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka. Umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiriwe mu rugo urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka, Bakame iti: "Uraho Ngeragere?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bange kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara simbishaka ariko ntibabyumva." Ingeragere iti: "Shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo? Reka nigiramo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira nyuma iti: "Ngaho jyamo ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame maze iwinagamo. Bakame si ukuwukanira iradanangira, irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi iba iraje ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenya iriye iki? Ay'ubusa ariko ndakuroha dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi sindi Bakame, nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo. Isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako karoba. Bihehe igihinguka aho, Bakame iba irayibonye iti: Bakame iti: "Warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse, ishya ubwoba, itekereje ko wenda ihamye aho yapfa, irirukanka irahunga, izinukwa no kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika na yo. Si jye wahera hahera Bakame n'ubwenge bwayo.